Uyu mugabo we, kugira ngo atunge, yize gukoresha ibyo afite kubibyaza ibyo adafite. Ubundi uku niko abantu babaho muri iyi si. Abantu bose mubona bakomeye bafata ibyo bafite bakabibyazamo ibyo badafite. Ariko iyo ufashe ibyo ufite ntushobore kubibyazamo ikindi, ejo haba hagutegereje kugira ngo usangire n'ingurube. Uzabona ahantu henshi wasangiye n'ingurube atari amakosa ya so, atari amakosa y'Imana, ahubwo ni wowe wahawe umugabane unanirwa kuwubyaza umusaruro. Yego nibyo, hariho ababiba.